ngo yifungirana mu nzu n'abana be. Bamwe bari bagiye gutwarwa bugwate, bamwe bari bagiye gutezwa cyamunara. Yinjira mu nzu ngo asuka muri ibyo bintu, ngo icyasutsemo kikuzura, yafata icya kabiri yasukamo kikuzura. Ni ukuri ngo byose biruzura. Ngo arangije asubira ku muhanuzi. Iri jambo ryo gusubira ku muhanuzi, iki kintu nacyo mujye mugitindaho. Gusubira ku muhanuzi ko yari yahavuye amubwiye ati genda utire ibintu ntutire bike, wikingirane n'abana bawe. Yikingirana n'abana mu nzu, asuka utuvuta, amavuta ko yabonetse akuzura, ubwe ko atatekereje ngo reka njye kugurisha, akagira umutima wo gusubira ku muhanuzi. Mujye mureka tubigishe n'amahame y'umuhanuzi. Ntacyo byamariye abantu bazibatuyeho, babatuyeho imigisha ntacyo mwabamariye. Babatuyeho imigisha bamba amakota basaziyeho, babahigaburo ryera buri kwezi. Ibi bintu nibyo birimo bikasira abantu, bigenda bibatera umwaku, ugasanga abantu basubiye inyuma bari bakize wararanguraga mu Bushinwa, none usigaye urangura hirya aho ngaho nabwo devize ukishyura urangiza. Ujije iki? Ubaye nyamwangu waguhaye. Mubasebya Imana irabihanganira. Ariko ibi bintu mwigize byo kwirirwa muna bafata nabi bamwe mugakinisha n'amarangamutima yabo, mukazana impapuro mu biturisho by'ibyifuzo bitatu munsi mugashyiraho umuhigo w'icyo muzakora bisubijwe. Mwarangiza byasubizwa mukagenda mukarya. Ibi bintu bitumye abana banyu bishwa n'inzara, barimo biga mu bigo bibi, barimo barya nabi, barimo babaho nabi. Mwarangiza mukaza kurekaramira ijambo Dawidi yavuze, musigeho iri jambo mwarikandagiyemo. Abakozi b'Imana babahesheje ibyanyu, mwari mupfuye nabi. Abakozi b'Imana babahesha ibyanyu, murangije murya mwenyine, ahubwo mukajya mubakritika ngo si bo babibahaye, ngo ni Imana yabibahaye. Kuki se mutagiye kugushaka iyo Mana mukajya kwishakira mu bakozi b'Imana? Bitumye urubyaro rwanyu namwe ubwanyu muhora mu madeni, muriho nabi, nubwo bataberetse ko bababaye, nubwo badafite umwanya wo kubabara kubera akazi kenshi bafite, ariko Imana yo yararebye ibona mwakinishije umuntu yatumye. Umuntu nabatumyemo ubundi kuki ariho nabi. Nigeze kujyana usanga umupasiteri uyobora abantu babora nka 50 bafite amamodoka. Simbasabye ngo bayimugurira, ariko nk'icumi bateranije bayimugurira. Ariko uburyo bamucaho bavuza amahone, nta nuwabanje ngo amudepoza mugeze mu rugo. Aha niho mugenda mukura inzara, mwandurura inzara, ejo imodoka zigatezwa cyamunara, kuko ntacyo zamariye abazi bayesheje. Amahoro y'Imana, ubugisho w'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe mwese mukurikirana Eva Mama Lionel. Niba utameze neza cyangwa se hari ibitagenda neza mu buzima bwawe, reka nkubwire ngo ihangane, komera, shikama, guma ku birindiro, ugume ku gicaniro, ugume mu masengesho, komeza usenge. Ndakubwiye ngo komeza usenge. Komeza usenge. Nta wasenze wabaye imbwa, komeza usenge. Nta wasenze wakenye, komeza usenge. Nta wasenze watsinzwe, komeza usenge. Nibinanga uhaguruka ugiye gukora, va mu byo urimo ujye mu cyo uzaba cyo. Haleluya. Mama Lionel, amakuru ni meza, turashimira Imana n'abantu bayo bake. Abantu bayo bake. Ubundi mwagiye mubashimira bose ko n'ubundi ko nta nicyo binatwaye. Yesu burya nawe yajyaga agira igihe cyo gushima no kunenga. Ugasanga yabanenze tu. Ati ndabanenze mwebwe bana b'umubi. Iburengerazuba, iburasirazuba rero n'amajyepfo n'amajyaruguru n'umujyi wa Kigali na gatandatu y'abadiaspora, abantu mwese duhurira hano ku muyoboro wa Eva Mama Lionel. Imana ibaha umugisha kandi bishimira. Mama Lionel, karame kabiri, uyu munsi nagiye ndongera nsubira mu kiganiro, nibuka ibintu ejo twaganiriye, ndavuga inti kweri, ndavuga inti reka ariho nzamukira, nere kurya ibumoso cyangwa ahandi hantu, ahubwo tuvuge hejuru y'imbaraga zitsinda ababi. Zitsinda umwanzi. Ariko umwanzi w'imbere w'umuntu, buriya hari igihe hari abanzi ngo ni 3, ariko ngewe maze kuvumbura abanzi 7. Abanzi ni benshi ndogo yangu. Ariko ngo abanzi ngo ni 3, ngo ni isi n'umubiri na Satani. Nabo nyine bibiragaragaje. Ariko abanzi
ubundi abanzi bagombye kuba nabo bujuje umubare umubare ushitse ni 7 ubundi nubwo nabo ni umubare ushitse ni 3 ariko ubundi abanzi ni 7. Aha reka uyu munsi wa none tudatinze mu makuru ahubwo tugusaba usenga Imana ko hano muzahumva ibyavuzwe mu ijambo ry'Imana. Ikindi kintu bazumva ni abantu nyine ni ba bantu bari mu ijambo ry'Imana. Ikindi muzumva ni isengesho. Ikindi bazumva ni iki mbe Mama Lionel? Impuguro kandi zubaka. Amagambo yaruhura mu mutwe. Okay. Wamfasha noneho ukaduzamura mu isengesho tugahita dukora ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mana turagushimiye cyane uburyo wowe waturinze. Ngushimiye ko tugejeje hano amahoro. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ukuboko kwawe ni kube ku muntu wese ugiye kumva iri jambo. Igitinyiro cy'ubumana bwawe kimubeho. Ndatatanya ingabo zose zirwanya uyu muntu nizishyirira hejuru kumurwanya. Ntihagire umuntu wabyina intsinzi y'ikibi yakoze kuri uyu muntu duteranya aka kanya. Ukuboko kwawe kwiza gucecekesha imigambi y'ababisha kandi imigambi y'ababisha ku buzima bw'uyu muntu tubana umunsi ku munsi kuri ino cano agirirwe neza n'Imana kurushaho. Urakoze ndagushimiye Mana. Abarwayi nibakirira aha, abababaye basekera aha, ababuze uko bagira batabarirwa aha, abanyenzara basonzokera aha, abarwayi bakomeze kuba bazima ku bw'aya magambo, ku bw'iki gicaniro Uwiteka Nyiringabo washyize mu kanwa kanjye. Abantu bagumye guhinduka, abanyabyaha bareke ibyaha, abanyangeso mbi bazireke. Ndagushimiye kuri Imana igiye gutangirana natwe ndetse ugasozanya natwe. Mbisenze shima mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana y'amahoro iguhumugisha. Amen. Mu kiganiro ejo twasigiye abantu mu kirere turababwira ngo tuzagaruka tuganira ku magambo y'Imana ndetse ari mu ijambo ry'Imana. Umugabo bajya bita Dawidi ageze muri Zaburi yaravuze ngo sindabona umukiranutsi asonza cyangwa se urubyaro rwe ngo rwicwe n'inzara cyangwa se ngo rubure icyo rusabirize ngo rubure ibirayi. Noneho aho nari mbikurije nuko wari uvuze yuko no mu gihe cy'abantu bagiye kuri butike bakikopesha kugira ngo bagire icyo bageraho, ariko wa mukiranutsi we hari ubuzima akomeza kubamo kugira ngo adatibaba. Ese uyu mukiranutsi wageze mu gukiranuka ariko akaba atashobora kubona ibirayi kugeza urwo ajya kwikopesha. Jambo n'ubundi ryarambwiye ngo nuko yaduha ubwo yatanze Kristo yamuduhanye n'ibindi byose. Mama Lionel, umuntu uri mu mwuka w'Imana w'ukuri ufite Kristo wuzuye byose, ese yakena? Ese yaba yakwitwa ya mazina ngo imbwa? Kuko ntabwo imbwa ari igitutsi kumutera, ahubwo n'ubunebwe. N'ububwa. Urumva umuntu ugezaho ntacyo ashoboye. Yego. Niyo sura bamubonamo. Yego. Ese umuntu umukiranutsi inzara yamurya? Ese yakwicwa n'inzara koko? Ese niki gituma umuntu agaragara mu bakiranutsi ariko akaba ashonje, akaba ari mawazo? Akaba ari mawazo. Biterwa n'iki?
imana ibaha umugisha murakoze. iki kintu kirakomeye cyane, umwuka wera aradufasha gusubiza ibibazo mutubajije, ariko hari n'irindi jambo bijya gusa rivuga ngo naca mu muriro ngo ntabwo uzamutwara, ariko aba yaciyemo. Ashobora kudashya ariko akababuka. Kandi wowe wabutse uhinduka umukara, nubwo utahiye ariko ugire igisebe ari kugira ibara. Hanyuma Dawidi nawe arakaze, ni umuntu ukaze mu kanwa ndetse no mu mikorere. Sinatinyuka kuvuga amagambo ye ntabanje kumuvugaho. Burya ntugakunde kuvuga icyo umuntu yavuze cyagufashije, ariko nawe ujye unyaruka umuvugeho neza, dore ko hari n'abantu bamwe bakunda amagambo meza tuvuga ariko ntibatuvuge neza. Mesaje iratambutse. Hanyuma Dawidi ndamuvugaho neza. Ni umuntu wakoze neza, akora yitanze, n'intwari yitangiye igihugu, yitangira bene wabo, yitangira n'abatabikeneye. Kumva umuntu aguca intege ngo subira mu butamatama bwa so, ni ugukora mu gihe ucibwa intege ariko ukagera ku ntego. Iminsi yose iyo utemera gucibwa intege ariko ntuzicike. Gucibwa intege nta kibazo, kuzicika nicyo kibazo. Yaciwe intege ariko ntiyazicika kugira ngo agere ku ntego, kuko intego turayizi twebwe abantu b'Imana cyangwa se bashiki ba Dawidi. Hari intego dufite tugomba kugeraho byanga byakunda kugira ngo twese imihigo ye yaduhamagaye. Dawidi yagombaga kubanza kwesa imihigo yiyamuhamagaye. Icya mbere yaje muri we afite netiwaka zo kwica Goliyati, kandi abitewe n'uburyo uwo muntu yasuzuguye Imana ya Isiraheli. Aza ari mu mavuta yo kurangiza ikibazo, ntiyita ku bantu bamuca intege kugira ngo ikibazo kirangire. Amateka meza yagize ni uko yishe Umufilisitiya, ikibazo kikarangira ari umuntu umwe upfuye, ikibazo kikarangira ari umurambo w'umuntu umwe ugaragaye. Ariko akora n'akantu keza namuhera amashyi, ko gufata umutwe wa Goliyati akawujombamo inkota akuye ku itako rya Goliyati, umutwe urimo ibuye yamwicishije. Iryo jambo rirakaze mu mwuka. Yego. Umutwe wa Goliyati urimo ibuye yamwicishije, inkota akuye ku itako rya Goliyati, akabizamukana mu Isiraheli, akabyina intsinzi ariko afite ikimenyetso cy'intsinzi. Apana bamwe babyina intsinzi nta bimenyetso by'intsinzi bafite, bashaka kubyina umuziki utanagiyemo. Aharangije aratinyuka ati, umukiranutsi urubyaro rwe ntiruzicwa n'inzara. Mbega umukiranutsi ntazicwa n'inzara, cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Yego. Donc nta nzara izahagera, nicyo bivuze. Mama Lionel, uze kumva neza kuntu n'umugabo yabivuze muri Zaburi ya 37 umurongo wa 25. Dusomere. Ngo nari umusore none ndashaje. Nari umusore none ndashaje. Urumva yuko ni ibintu bimaze igihe kirekire. Yego. Ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe. Yego. Cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Nge nkibaza, ese uyu muntu wagiye kwikopesha, kuko kwikopesha si ugusaba, ariko hari igihe umuntu ahoza akamomo mu basengera, kamomo kanye mwakabonye, mwohereze kuri momo, agahora asa agahoza agaturisha mu bakirisitu. agahoza agaturisha ubwenge Imana ikumpera umugisha. Ubwo ni mu magambo avunaguye kutavuna abantu mu bwonko. Hari abantu rega bize hano hirya, ntabwo wafata umuntu wize hano hirya umuha igisubizo kingana n'umuntu wize ateze indege. Wenda hari ibisubizo bihabwa abantu bize bategeza indege akabyumva bitamugoye, ariko wize hano hirya hari igihe umwumvisha ibintu bimuvunnye. Ariko itondera iryo jambo ryajemo umukiranutsi. Titire kugira ngo ujye kugera kuri level yitwa umukiranutsi ni ibintu bikomeye, kuko Bibiliya
nituyireba neza tuzasanga ari abantu batatu yagaragaje b'abakiranutsi kandi abandi ari abakozi b'Imana banemewe bakoze amateka. Ndumva ari Simiyoni wagaragaye nk'umukiranutsi na Yobu wiswe umukiranutsi na wa mudamu bari kumwe mu rusengero bita Ana. Noneho abandi ni abantu b'abakozi b'Imana no banditse batoroshye nabo ntiboroshye mu isezerano rishya niho bisobekiranutse. Rero uyu muntu ashobora gusonza bitewe n'iki? Gusonza birashoboka, yego, ariko ntapfe. Ariko agasonza inzara se iroroshye? Inzara ntabwo yoroshye. Uza kwibuka inkuru za Obadiya, apfa agapfana ideni, kandi iri deni yararipfanye ari umuhanuzi Imana yemera agendana na gurupe ya Elisa, yego, ari mucuti wa Elisa. Akajya ajya kwikopesha ibiryo akaminyuzi we bashonje akagenda akabiha abahanuzi, apfa atishyuye. Yego, apfa atishyuye ariko yarabibye hehe? Mu bakozi b'Imana. Yego. Iyo uyu mugabo ataba yarabibye mu bakozi b'Imana, uyu mugore iri deni ntiyari kurihonoka. Ni ukuri. Uyu mwishyuzi wari uje avuga ati ideni nimba muri buze ndatwara abana, bari kugenda. Iyo uyu mugabo atabiba mu bakozi b'Imana. Ariko n'ubundi hari n'undi wahita kubaza ati none se iyo adafata rino deni ko n'ubundi deni twumva yuko n'ubundi ryari riri mu bakozi b'Imana, ko yafatiye ideni abakozi b'Imana. Rero iyo bano bakozi b'Imana batahaba ntabwo aba yaragiye mu madeni. Hari n'uwatekereza gutyo. Ariko no guha umukozi w'Imana ideni si icyaha. Uhaye umukozi w'Imana kujya gufatira umukozi w'Imana ideni, kuki se utarimufatira? Nimba ubona icyo akwiye, icyo ashaka gikwiye, ukaba ntacyo ufite kandi uzi ko ejo wakora ugahembwa ukishyurira ideni. Se ntidufite abantu baduhaye ibintu bakuye mu madeni? Ubuse nta bagabo barimo batera kamera mu nsengero zabo bikopesherejwe n'abantu bakaba bakata ku mishahara, ariko umurimo w'Imana ukamamara? Si ikosa gutabara umuntu w'Imana ukoresheje ideni mu gihe uzi aho warikura. Uyu Obadiya nawe yarazi aho bizava kuko yakoreraga Imana, kandi ntiyarazi ko azanapfa. Nta yerekwa ry'urupfu yari afite. Erega umuntu ukora adafite yerekwa ry'urupfu. Ndashaka kwerekeza ahantu wambajije, niyo mpamvu ntangire kuri uyu mugabo Obadiya. Yego. Hanyuma igihe kiragera arapfa. Apfuye abishyuza bateramo bataragaragaye ku kiriyo. Ati mada, umugabo wawe yatuririye amafaranga. Nimba utaruzi aho yabijyanaga twe turanahaza, aratubwiraga ko agiye kugaburira abahanuzi. None ibintu ni bibiri. Ni ukutwishyura ideni umugabo yariye cyangwa tugatwara abana. Umugore abana bari kugaruka. Umugore arangije ntiyagiye gusenga. Ni umuhanga cyane. Azi akamaro k'ibyagiye mu kanwa k'abatambyi. Yego. Uyu mugore ni umuhanga yasoma, azi akamaro k'ibintu byagiye mu bakozi b'Imana ko bidahera. Ntabwo bihera. Nimba hari umukozi w'Imana ujuha cyangwa ubibamo, ntabwo ibi bintu bihera. Ibi bintu bijya mu kanwa kacu, uyu muceri mujya muduka ajya mu kanwa kacu, ntabwo uhera. Uzaba umuzi, umuceri uzaba umuzi mu rugo rwawe. Ayo mafaranga mujya muduha Imana ibanyuzijemo ikavuga iti twabakunze mwakire. Aya mafaranga ntabwo ajya ahera, aragenda akaba umuzi mu biganza byanyu. Uyu mugore ni umukaceri, arareba ati ibintu byagiye ku muhanuzi ntabwo bihomba. Nta muntu ubiba harangwa ahombe. Nta muntu ubiba harangwa abimbwa. Nta muntu ubiba harangwa abana batezwe cyamunara. No. Yego. Nta deni rijya hariya ku mukozi w'Imana
ngo ngere kuri level nata umutwe sinde bujya no mu cyumba cy'amasengesho gusenga Imana sinde bujya no kwiriza ubusa nicira igifungo Mana nyishyurira ahubwo ndajya ku wundi mukozi w'Imana aboneza umuhanda ujya kwa Elisa mwatumva please waramutse nta magambo menshi ahari umwishyuza amereye nabi wibuke ko umugabo wanjye mwabanaga mu gihanuzi yari ideni aho yarijyanagura bizi no mu bakozi b'Imana none umwishyuza amereye nabi ntigeze abanza ijambo ryitwa umwishyuza ntimukabanza amatiku mujye mubanza imirimo mwakoze nugera imbere y'Imana jya ubanza umurimo wakoze nimushaka mujye mwishyuza ibyo mwampaye muzakira reka nkore presentation Uwiteka Imana ya Isiraheli Imana ituye mu mitima yacu dore tupfukamye imbere yawe wibuke yuko mu masengesho y'iminsi 30 mama Lionel arimo asenga twashize iki gicaniro cye kora imirimo n'ibitangaza uyu mwana ririya turo namuhaye kuri akumushyigikira namuhaye bihwane nuko yaba ari nk'igitambo cy'uyu mwana natanze mu bwenge mpa amafaranga mpa minerivare uribuka ko hari nubwo nirengagije no kugura amavuta mu ndya gafiriti ntayamwoherereza jya wakora Uwiteka yego Unyamurenge yagiye gusengana n'umugabo nanjye nsigaye azabakubita usigaye muvuga ngo bakunda n'akawunga bazabakubita komeza nuko nagiye gusengana n'umugabo mu gihuru bose bari bafite abagore ngo umuhanuzi yabahanuriye bose basanga bafite ibibazo bimwe noneho bahita bihuza bajya gusenga iminsi 3 mu gihuru bageze mu gihuru Umunyamurenge ati Uwiteka uhaye utubona ko tuhageze akashane kandi turahamara iminsi 3 uzobane natwe amen arasasa ariryamira undi arikuba umunsi wa mbere arikuba wa kabiri arikuba wa gatatu avuga adashira nubwo ku munsi wa gatatu amasengesho bagiye kuyasoza ati uhaye umbona Uwiteka wo tubonye twurabanye ubwo kwa kundi bavuga kumwe bavuga neza ati nto kuntu umuntu w'umugabo yego yomara iminsi 3 mu gihuru utarya utanywa yego uhaye nawe uraho mu ijuru nk'umuntu w'umugabo mugenzi wanjye mpaye ntaye nsanga umugore wanjye yawamukijije kuko nanjye nahunze urugo sinaryamye wanjye ariko narindi iwawe aha twahagize iwawe cunkiriza umugore yego yaba undi wamaze iminsi 3 yikuba yasanze byakemutse asanze byakemutse atera hejuru ahamagara wa Munyamurenge ati we bimeze bite ati yoho ati nasanze umugore wanjye ubu ni muzima ubu afite imbaraga mu by'ukuri hari akantu waruvuze abantu baze ugakurikirana neza ibintu ntabwo bikinishwa yego wowe ushobora kugira ngo urajya gusenga niko kukajya gusenga ariko undi muntu akagira umuhigo ahiga ku muntu Mariyone uze kunyumvira akagororera ndabizi yuko urakangururira neza urugero ugasanga yenda nk'umugabo cyangwa se umugore ahora imbere y'abakozi b'Imana bizeza ibitangaza yego mushumba nsengera muvuga butumwa nsengera mujakazi w'Imana nsengera nsengera kanaka yaransengeye na runaka yaransengeye byaranze ariko nibyemera yanandiye n'amafaranga harimo nsengera none ntago biremera ati rwose nunsengera bigakemuka ayo nabahaye yose nzateranya nyaguhe yego nta ari byo wamusabye ntabyo wamusabye ugasanga rimwe na rimwe uyu muntu Imana bitewe n'umutima ari kubivugana noneho hari n'ibintu bituma imbaraga z'Imana zigakora
bitari byaramukiwe gukorwa. nibyo hari imirimo iporovoka imana, yego hari imirimo yihutisha imana gukora. yego kuko umutima w'umuhanuzi unejejwe n'ijambo ryiza umubwiye abikorana mbese yivayo wese akahita akambira kugeza igihe bikoreye, kandi naye aba yaragiranye nawe isezerano rivuga ngo nimutaka muri mu isi nzabumva ndi mu ijuru, nzabakiriza igihugu. none si n'igihugu gusa ahubwo ni umwana we w'Imana. Imana ikabikorera icyo kugira ngo ugerageze wa muntu. aho hantu naho uze kuhankorera kuko nabyo nanjye ni ikintu ukivuga riraje ni ikintu nahise numva yuko gituma bamwe mu bakozi b'Imana urumva uyu mudamu agiye imbere ya Elisa yiyamanjije iki ati umwishuza. yego batagira ngo wenda na fudevi bazi kwihangana nyine nibo ntacyo ni mwebwe mwatumye mbagutya nyine ubwo nyine nuko. uyu mubyeyi ntiyabanje kuzana amagambo y'umwishyuzi, yego abanje kuzana imitungo aho yagiye noneho rero mama Leonel uyu muntu wa provost cyangwa se watanze umuhigo imbere y'umuhanuzi. umuhanuzi yarangiza akajya imbere y'Imana arayibwira tuwiteka uyu muntu yemeye gukoresha amaboko ye. icya kabiri uyu muntu ugiye uyenda ufite imbaraga z'abadayimoni, uyu muntu urwaye gutya, ibi bintu byanze, iyi sambu bazinze, aha hantu bifuza kugurisha amafaranga ntayakira azagukorera kuko uku nzagukorera nzayakoresha bizamundi ntabwo nzatinda ngiye gushaka. ibyo ni muri bimwe bituma umukiranutsi atazikora neza. yego noneho urumva umuntu niba gusengera umuntu akagurisha miliyoni 15 isambu ahavuga ati ngewe nashakaga miliyoni 10 nunsengera noneho ukavuga uti ngenda ategetse noneho rero sasa ahantu baza ati ngenda ategetse noneho yari miliyoni 10 ngewe ntegetse miliyoni 15. uyu muntu uko akagurisha isambu miliyoni 15 yarangiza agakuramo ibihumbi 10 akaba ari byo aguha. uyu muntu miliyoni 10 izi miliyoni zizagenda azagira umwaka. uyu muntu miliyoni ze nimba ngo azabimbwa sinaba ndengereye. uyu muntu izi miliyoni zizagenda areba kandi yakuyemo. ari no mu mugani abanyarwanda bavuga ngo nyamwango wamuhaye abandi bazuzuze. azize n'akanwa ngo nyamwanga iyo biva hafi aho. yego azize uyu muntu azize ijambo yivugiye. uko iryo jambo ryavuye mu kanwa kawe niko n'ibyo bigiye guhuruduka bigenda ureba kuko hari abantu barimo bicwa n'inzara. ikintu wambajije ndi mu muhanda ujyayo naho n'inzira ijyayo. yego naho n'inzira inshamitseho. yego abantu mu bintu barimo bazira bakaba bakwicwa n'inzara n'urubyaro rwabo rugasabiriza. icyo nari kuza kukigera kure kanyivuge no kuhiga imihigo ntibayigure. hari abiteye ibibazo bituma mu gihe nk'iki bari kwicwa n'inzara batagombaga kuba barimo bicwa n'inzara. hari abiteye ibigeragezo mu gihe nk'iki batakagombye kuba bafite ibigeragezo. utakagombye kubura minerivare, utakagombye kubura ibyuha abana, utakagombye kubura amafaranga yo gukodesha inzu. ari wowe wabyiteye wabaye nyirakazihamagariye ukaba uri no kuburana ngo ko Mana wavuze ngo umukiranutsi wawe ngo ntazicwa n'inzara ngo urubyaro rwe ngo rusabirize abana banjye bakaba bashonje. hari ikintu cyitwa kwizira. cya mbere cyitwa kwizira harimo guhiga imihigo abantu ntibayigure. kabiri harimo gutekereza ikintu uzakora kigapfira mu bitekerezo. harimo kujya mu rusengero ujyanye icya 10
wagera mu nzira ugahura n'ikibazo gituma urya icya cumi, harimo kurya iby'Imana no kurya iby'abakozi bayo. Iki kintu munkurikire mucyumve neza. Mu bintu bitumye bamwe muri kwicwa n'inzara, urubyaro rwanyu rugasabiriza, mugahinduka abakene mu mifuka ndetse no mu mitima, n'ugushaka kurya. Mwabaye nk'abamugabo mu nda bavuze ngo umugabo n'urya utwa akarya n'utw'abandi. N'ugushaka kurya ibyanyu mukarya n'iby'abandi. Uze kwibuka ko uyu mugore yabwiye umugabo witwa Elisa ati umugabo wanjye yari umwe mu bakozi b'Imana, yariye amadeni ashyira abakozi b'Imana, none umwishyuza amereye nabi. Elisa yaravuze ati umva, ubwo utagiye mu masengesho kwishyuza Imana, ahubwo ukamenya icyo umugabo wawe yakoze, ubwo utagiye mu masengesho kuvuga ngo Mana ngo wantabaye, ukamenya ahubwo ugaha agaciro iby'ibiganza umugabo wawe yakoze. Mbwira nimba hari ikintu ufite mu rugo. Ufite iki mu rugo? Muri make ufite iki mu rugo? Ufite iki? Ariko iri jambo ryabajijwe, ndumva ari abantu babiri nzi. Icyo ufite ni igiki? Igihe Mose yari afite inkoni. Ufite iki muhira? Ufite iki imuhira? Ese kuki yamubajije icyo afite imuhira ntamubaze icyo afite ako kanya? Nuko ubutabazi bwagombaga kujya, umupira wagombaga aho warengeye naho wagombaga kurengurirwa. Imana idufashe cyane. Arangije amubwira ati uretse utuvuta nitwo tuntu usigaranye mu nzu, natwo tutuzuye n'agaherezo, ni nk'agakoroboyi, nicyo kintu nsigaranye. Arangije amubwira ati ubwo ufite utwo tuvuta, genda utire ibintu mu baturanyi. Ijambo mu baturanyi naryigishije igihe kinini, ariko si ryo ngendera uyu munsi. Umunsi ngendereye kureba igituma urubyaro rwawe rwasabiriza, uburyo inzara yakwica, kandi watanga impamvu igaragaza ko utakwicwa n'inzara. Arangije aramubwira ngo genda utire ibintu mu baturanyi, ariko ntutire bike. Aragenda arabitira. Arangije yifungirana mu nzu ati nubitira ugende mu nzu yawe usuke utwo tuvuta. Ngo yifungirana mu nzu n'abana be. Bamwe bari bagiye kutwarwa bugwate, bamwe bari bagiye gutezwa cyamunara. Yinjira mu nzu ngo asuka muri ibyo bintu, ngo icyasutsemo kikuzura, yafata icya kabiri yasukamo kikuzura. Ni ukuri ngo byose biruzura. Ngo arangije asubira ku muhanuzi. Iri jambo ryo gusubira ku muhanuzi, iki kintu nacyo mujye mugitindaho. Gusubira ku muhanuzi ko yari yahavuye amubwiye ati genda utire ibintu ntutire bike, wikingirane n'abana bawe. Yikingirana n'abana mu nzu, asuka utuvuta, amavuta ko yabonetse akuzura, ubwe ko atatekereje ngo reka njye kugurisha, akagira umutima wo gusubira ku muhanuzi. Mujye mureka tubigishe n'amahame y'umuhanuzi. Ngo asubira ku muhanuzi, asubiye aramubwira ati bya bintu byakoze byaciyemo amavuta aruzuye. Arangije amubwira ati genda utire, genda wishyure, uyagurishe wishyure. Numara kwishyura asigaye, Imana ishimwe cyane, agutungane n'abawe. N'abawe, akantu ka n'abawe nako mukitondere. Asigaye hagombaga kugira igisigara, agutungane n'abawe. Kuki aba bawe bari kwicwa n'inzara? Kuki uru rubyaro ruri kwicwa n'inzara kandi hariho akantu kamwe ngo agutungane n'abawe? Turareba impamvu agiye kumutungana nabe byaturutse kuki? Byaturutse mu kunezeza no gutunga no gukemura ibibazo by'abakozi b'Imana, utitaye aho urimo kuri byubaha. Ntabwo mvuze nk'abawe ndavuze ngo niwe wagurisha inzu ngo ukaza hose ukaha Imana ngo urahita iguha ubugingo ntuzarimbuka. Iyo ni imitwe y'abaporoso. Rero mu bintu bitumye abantu bitwa ko ari abakozi b'Imana cyangwa se ari abakiranutsi, reka tuvuge gutyo nk'uburyo batubajije, ikintu cya mbere kiri gutuma barimo basitaragoringa, cya mbere ni ugusenga ntibakore. Tujye tuvuga ibintu byose mu mazina yabyo. Ubwo ni ukugira ngo ningusubiza batavuga ngo ndashaka gukuraho ijambo rya
icyambere gituma urubyaro rwabo rugwishwe n'inzara baravuga ariko ntibakora senga cyane unakore nusenga cyane ugakora ni gake cyane inzara ikwica dore ko mutinya no gukora bamwe Imana yavuze ko izabatunga kabiri mu bintu bitumye abantu bicwa n'inzara kuba mu buzaha hakagerekwaho igihano Imana iri kugukubita igihano abana bakabigenderamo muri nzahura abana gukiranirwa kwa base gatatu ariho nabajijwe kuba mu bantu b'Imana ariko ntumenye aba bakozi b'Imana ese ni iki cyatuma mba mu mahame yo guhora mu bisubizo nukuba n'abakozi b'Imana nakuyemo ibisubizo cyangwa se bafite ibisubizo by'abantu bafite ibyanjye nituvuga ko abakozi b'Imana bafite ibisubizo by'abantu mwibuke ko Eliya ari we muntu wari ufite imvura abakozi b'Imana bafite ibintu by'abandi ndugu yangu Elisa yari afite ubuzima bwa Namani niwe agombaga gukura amatashitashi ku mubiri ya Namani hari abakozi b'Imana bafite ibisubizo by'abantu utaza kubona abakozi b'Imana bamwe barakennye mu mitima yabo bagakena amasengesho bagakena n'ibihe by'Imana abakozi b'Imana n'abantu bagendana ibisubizo by'abandi bize kubibuka ko Elisa yageraga i Samariya ati nje mbizanye mufite ikihe kibazo ko nje mbizanye nje nzanye bityo maze kandi ntibitinda nejo kwiremba Samariya ndengo ifizagura shekeremwe abakozi b'Imana bagendana ibisubizo by'abandi Elisa se ntihagaritse Yosuwa ntihagaritse izuba ararihagarika neza ati mbanze ndangiza ikibazo kiri muri iki gihugu nica abanzi banjye nicira abanzi banjye mbanogonore abakozi b'Imana bagendana ibisubizo kwa Aburahamu barahageze bati twe ntabwo turya inyama gusa tuzanye n'ibintu byanyu undi mwaka nk'iki gihe muzaba mukikiye abakozi b'Imana uretse ino babaye ingume abakozi b'Imana babaye ingume ikinde bamwe bakaba baranabuze bitewe n'uburyo mubafata dore ko nino mufata abakozi b'Imana nabi mu rwego Imana inababara igatuma munagira imibihano munagira imivumo hari imivumo mufite kubera uburyo mufata abakozi b'Imana nabi abana banyu bagasonza mugahera mu kenda kamwe mugahora mu madeni mugahora mu mikosho bitewe n'imivumo mufite yo kuba mudafata n'abakozi b'Imana neza mbwira gute uburyo ukorera amafaranga imishari 700-800 kamara imyaka 2-3 utarashasanga n'umushumba wakubatije akagusezeranya utaranamusanga no muri biro mubwira uti papa mesha umugisha mufata abakozi b'Imana nabi mu bintu bibazaniye umuvumo mubi ikintu gitumye abantu mugiye bamwe gupfa mutagira n'urwara rwo kwishima no gufata abakozi b'Imana nabi mwabanje kujya mubavuga mubasebya Imana irabihanganira ariko ibi bintu mwigize byo kwirirwa muna bafata nabi bamwe mugakinisha n'amarangamutima yabo mukazana impapuro mu biturisho by'ibyifuzo bitatu munsi mugashyiraho umuhigo w'icyo muzakora bisubijwe mwarangiza byasubizwa mukagenda mukarya ibi bintu bitumye abana banyu bishwa n'inzara barimo biga mu bigo bibi barimo barya nabi barimo babaho nabi mwarangiza mukaza kurekaramira ijambo Dawidi yavuze musigeho iri jambo mwarikandagiyemo abakozi b'Imana babahesheje ibyanyu mwari mupfuye nabi abakozi b'Imana babahesha ibyanyu murangije murya mwenyine ahubwo mukajya mubakritika ngo sibo babibahaye ngo ni Imana yabibahaye kuki se mutagiye kugushaka iyo Mana mukajya kwishakira mu bakozi b'Imana bitumye urubyaro rwanyu namwe ubwanyu muhora mu madeni muriho nabi nubwo bataberetse ko bababaye nubwo badafite umwanya wo kubabara kubera akazi kenshi bafite ariko Imana yo yararebye ibona mwakinishije umuntu yatumye umuntu nabatumyemo ubundi kuki ariho nabi nigeze kujyana usanga umupasiteri uyobora abantu babora nka 50 bafite amamodoka simbasabye ngo bayimugurira ariko nk'icumi bateranije bayimugurira ariko uburyo bamucaho bavuza amahone nta nuwabanje ngo amudepoza mugeze mu rugo aha niho mugenda mukura inzara mwandurura inzara ejo imodoka zigatezwa cyamunara kuko ntacyo zamariye abazi bayesheje ntacyo byamariye abantu bazi batuyeho babatuyeho imigisha ntacyo mwabamariye babatuyeho imigisha bamba amakota basaziyeho babahigaburo ryera buri kwezi ibi bintu nibyo birimo bikasira abantu bigenda bibatera umwaku ugasanga abantu basubiye inyuma bari bakize bararanguraga mu Bushinwa none usigaye urangura hirya aho ngaho nabwo devise ukishyura urangiza ujije iki ubaye nyamwangu waguhaye murakoze
narangije gusubiza. Nyamwanga waguha Nyamwanga wamuhaye bajye buzuza n'abanyarwanda. yigize gute? Yibujije iyo biva? Yibujije ibyo nyine hafa. Njyewe ngize ubwoba noneho rero hari ikintu mbese ntekereza mu Marionette. Wari uzi ko hari abantu basengewe n'abahanuzi n'abashumba kandi koko abo bantu bakaba barabasengera ari iby'ukuri bana atari ibintu byo gupapira cyane. Muriza abana banyu indege waraje umurira imbere noneho waraje urira mu biro ntiwagiye yamarira mu biro ntiwatekereza none wabaye Nyamwanga iyo biva none yewe umwana wawe niyo mpamvu nyine bari kunywa ibiyobyabwenge ko ntabwo ashinganwe noneho banakurikirana na za mandwa rimwe na rimwe tujya tuvuga zinabakurikirana ugasanga ntabwo wanagiye no guhesha umugisha uwagusengeye ahubwo imandwa iriyerangije kuko yakubuze iguhuza n'ikindi kirimo za nyabingi n'ibiki byose n'izindi mandwa zigiye zitandukanye nicyo ugiye kurundaho. Waguhesheje umugisha si uhaye ugiye guha izo mandwa ugiye guha uwo muntu ngo nuko uri kuri level ye. Hari n'abantu ngo bakira, hari n'abantu akaki kintu nyavuga cyabaye yego kijyanye n'ibi yoboye abantu ari abakene yego arwara igifu bitewe no kubasengera yego barakira yego bamaze gukira umwagira amahirwe umwana w'abamisi yego arangiye avuga ati sinaba mama misi ngo nze gusengera muri aka gasengero ahita ajya mu rusengero beranye n'abamama misi nzundi wakobotse asengera abantu baturaho imigisha bamaze kuyigira bati urusengero rwawe urabizi ko nta parikingi rugira turi kuri level ya ziriya nsengero parudu ntuturenganye kandi niwe wabasengeye kugeza izi saba abantu barahurudutse babaye abakene barakubiswe bari mu matiko avuga ngo kukingo mana wavuze ko umukiranutsi watazicwa n'inzara nta kindi cyaha bakoze nta kindi cyaha bazize nta zindi ntege nke bagiyemo ariko ntibagiye guhesha umugisha umuntu wabakobokeye akabararira amajoro akabasengera akababatiza akabasengera abana babo bavutse akabahesha umugisha abatuyeho umugisha barakize bagiye mu rindi dini ngo niryo ngo rijyanye na revo yabo barakennye mu rwego nanjye mbacaho nkavuganire kambasi ngo pfumbatishe ka 5 urebe uko wabaho ariko nimwe mwizize genda nabibabwira nimwe mwizize kuzamura amavuta ngo babazamuye amavuta bakajya mu cyerekezo cy'amavuta yabagereje nyine hanyuma ko bibacanze bagaruka kuri wa wundi ahubwo si uzamuye amavuta imodoka ntishya yego imodoka igonga moteri igonga moteri gahitishya. Reka mbashimire rero mwebwe twabanye mwa kino kiganiro Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ikindi ngiye kubabwira ntava kuri kamera ntababwiye Mama Marionette ndi kumva atakivuze ngiye kubabwira ngo igihe cyose uwagusengeye uwo wagerageje kubumbura akanwa kawe ukagira icyo umubwira mu matwi ye iyo asenze Imana ariyo yishyuza injyanye ziza mu byawe yego. kandi niba umuhanuzi cyangwa se pasiteri cyangwa umuvugabutumwa hari icyo yaguhesheje burya uba ugifite ariko nawe agifite. iyo asenze rero rimwe na rimwe agahinda bitewe n'agahinda ka mugenzi wawe akibukiramo n'ibyawe hari igihe bibigenderamo ariko kenshi cyane musanga mwiriza utumesaje ku marayivu y'abantu. Rega hari n'abantu njya mbona Mama Marionette iwawe batanga live batanga icyifuzo kuri live ugasanga icyifuzo kuri live ni cya kindi kandi ari n'abagome isazamenye undi yarasubirijwe aho ari n'abagome ahubwo aho bageze barahiga kugira ngo kuko yasengeye iwawe umusengeye ibyo yahize ntiyabihigura agiye n'ahandi arahize none amva gakeya none haje ikintu gisa nkaho
kimwibutsa yuko hari ibyo yahize igihe yahigaga bya bintu, agiye kwa runaka ataharabikuzeho. Inshuti yanjye barakubeshye, ahubwo biza ari byinshi. Hari n'igihe muzajya noneho kumurangira yoherezemo byinshi, akubwira ubikore, ashireho telekomande. Noneho wanze gutanga neza uzabitanga uhuye na za mandwa. Nibyo navugaga. Imana ibaha umugisha kandi bishimire. Barukebesha ndabasuhuje. Sawa mama Lionel, bye. Bye bye.